Umwana w'intare. Iriya moto ndayibarekera miga indobani. Byagenze bite se noneho? Ideni rya 800 igezemo nta n'100 mfite, ndayibarekera bayiteze cyamunara. Nibateza cyamunara si noneho? Ya moto byarangiye bayijyanye. Nari nzi ko wayirobesheje, akaba ariyo mpamvu waje n'amaguru. Iyo nabaga natanze indobani, isubize ko nabaga nayihaye, yanahanaga akangeza hano mu rugo, akabona ubujya mu kazi. Ubuse bagufasha ute ko nzi kuri inyeshyamba? Baje bambaye sevire, babayiryamyeho, nshaka kubahubuka ariko biranga. Harya ayo 800 yo yagezemo ute? Mbaze uko byagenze, kuko contravention iri mu muhanda iravuza ubuhuha. Nubwo ntazi ibintu byo mu muhanda, ariko bakwandikira kuko wakoze amakosa. Amakosa he? Ahantu hose hari abagenzi ni naho usanga contravention zivuza ubuhuha. Amarira mba numva ufite n'abandi bamotari barayagira. Sinzi niba n'abandi bamotari bahura na contravention mpura nazo. Nta nabo ujya uganira nabo umve niba babandikira nkawe? Ndaba maze gukorera 5 bakanyandikira 10, maze umbwire niba ndabona imbaraga zo kuganira n'abandi. Ko bakwandikira amafaranga akubye kabiri ayo winjije? Birenze kuba, kuko n'akaryitanu bakaguterekeraho. Bwitanu ko numva ari menshi cyane, bayakwandikiraho kuziriye ikosa. Ariko ikosa ryawe kuba uri kwirengera, ukajya kumva akaryitanu kagezeho. Wasanga uba uri kwirengera mu makosa, sinumva ukuntu bajya bahora bakwandikira buri munsi bakurenganya. Birenze kuba, kuko nanjye simbyumvisha ukuntu nabonye permis nzi ko ngiye kubaho neza, none mbayeho nabi kurusha uko nari mbayeho mbere. Kandi koko utaratangira kumotara niho wajya guhura amafaranga mu mufuka wawe. Vuga uti mu ikofi yanjye y'amasaha itaraburagamo inoti ya 50, none ubu isigaye ihoramo ifege, nikubita ibibazo byandenze. Kwikubita ni ibiki se noneho ko ntabyo nzi? None contravention bahinduriye izina? Kwikubita agafege, mba ndi kwibagiza ibibazo bya contravention banyandikiye, none nayo bayijyanye. Wareka se nkaguhigira akazi mu ruganda, kumotara ukabireka? Ubu uzashobora kuroba wari wifitiye iyawe? Si uko nkanze, ariko se ko ndeba gusubira mu kazi nakoragamo bikancanga. Urabizi neza ko wakoraga akazi neza mu ruganda, nahita miga ukuntu ngutekinikira ejo ugatangira akazi. Ikintu utari gutekereza ni amagambo yanyu nimubona ngarutse mu kazi. Urabizi umunwa wanyu. Nizere ko muba uri kuvuga bagira umunwa narimo. Niyo wowe utabamo, urabizuza amagambo y'abandi. Ariko amagambo ntabwo yakubuza gukora akazi ngo ni uko bari kukuvuga. Wibuke ko bariya bo banakuvuga wumva. Ntabwo wagatinya amagambo yabo kuko urabazi, ahubwo wagakoze akazi. Erega si uko natinya amagambo yabo, ahubwo icyaba nyuma y'amagambo yabo nicyo natinya. Hari ikindi se cyaba atari ugukora akazi neza nk'ibisanzwe? Icyaba cyaba kirenze ako kazi uri kuvuga koroshye. Ni iki se? Wibuka amafaranga naguze iriya moto batwayeho nayakuye? Yego, ndahibuka. None se kuhibuka, waba wibuka narayakuye mu kazi nakoraga? Wapi, ntabwo ariho wayakuye, wayakuye mu mugabane baguhaye. Naguze moto nzi ko ngiye kubaho neza, none mbayeho nabi kurusha uko nari mbayeho.